siyansi kapiteni mwibase yageze yagerageze urumva Faustinho kapiteni mwibase yageze kobera ko umupira wabaye siyansi bitakiri ibintu byo kuvuga ngo twende tunarudi twende tunarudi Cyprien arashaka kubona yagerageze kuimprove kapiteni mwibase mu mirebere no mu myumvire bamuteretseho yagezeho igituma bara batozo bahembwa menshi igituma kapiteni mwibase ano aya ubosa samaza konje shuka kwari kuri abakinyi bavuye mu myitozo ntara yibona iyo foto ngewe oyiriho kuri cha amaza konje se ko ibyo bakoresha shatari ibi ngibi abantu harona ibase none eh kapiteni mwibase mana we bazita ibesani Cyprien yasetse ya none nibase kuko nari nge nari nzi ko Cyprien yaturitse ati nge nari nzi ko ari bya bibase atu mu papa mwibase sagase bimeze nka bimeze nka haruna niyo nzima ari mwibase ari ukuntu kera umuntu yajyaga koga amazi ashyushye akabanza akayicaramo byabana kapiteni mwibase yewe we Ntabwo ntabyibaza. Uyu ni Haruna niyo nzima mwibase. Eh, kapiteni mwibase kabisa. No muhungu we mukuru ni No no yambaye kakagofero kw'abageni bambara bari mu buku. Wakabonye? Nibyo se? Eh, ntabwo uri kugabona ku mutwe se. Ntabyo nabonye. Ariko narababwiye. Kapiteni mwibase. Kazo wakabonye? Ni kakana abageni bambara. Teniche mwibase. Karabaye. Uzi ko yambaye kakantu k'abageni umvuvuza ngo ibarariraguye kapiteni mwibase ana nyagasani we ibi mbiheruka kera abantu umuntu atinya amazi akaba yakwicara hari biriya bintu uvuga ukintu bimeze nka ukabanza ukayicaramo wazinza amaguru ah reba biriya biba kapiteni rwose aratuje mwibase bimeze nk'ibifiriko binini iyi myitozo irangiye abakinnyi bajyamo bya barafu birazwi nibyo nanjye nari numva ko ashaka kuba yajyamo ariko mwibase no no akorereri none se umukara yemera ko bamufotora umukarabya nini bazita ibesani ana we umukarabya ninde ko namubona kandi ngo ni muri lokale y'amavubi kapiteni mwibase ngo ni muri lokale y'amavubi umukarabya ninde tumenyere umwana ko ari wowe wicaye mu gucya ari umukarabya kazungu na warabihuye ngo umukarabya none se wicaye mo ni wowe ukarabya se wa mugani ariko noneho ayayaye ariko ubanza nawe ashaka gusetsa abantu hari ariko ni igitangaza nta muntu udafite igitangaza atabona igitangaza uzi ukuntu batwita turiya tuntu yambaye Haruna batwita ngo ni icunda ntabwo ari iy'akabageni utarabona kapiteni mwibase ifoto iri kuri channel yacu ya YouTube kapiteni ishaye mwibase kapiteni w'ikipe y'igihugu mwibase niyo nzima Haruna ngo ari muri recover ya barafu arakonje none se ekipe nasionale bajya mu mabase ngo tubimenye ndaguhakanira ari n'uvuze ngo ari muri meditation ngo arimo aratekereza wari yicaye mu ibase byabi ndaba najya bava ngo umupira na urebeye mu ibase uyigumisheho nishaka igere saa sita kapiteni mu ibase kazungu we hari umuntu wisa nyunganira uri muri Mozambique reka ngo uya Cristiano urebe ikintu abandi bicara mu kirebe ubigeranye reka nyuguye iyo bari muri barafu ubuse reka nyuguye imere mu seven none se ni minisite cyangwa ni ferwa fa baguze ama base y'abakinnyi kompara mu basabe oya nebyo ngiye ngiye kuri whatsapp kazunga koza gaja kazunga ngiye wabonye ikintu cyo baguriye ngo bajye bashiramo barafu Haruna yabarengana Faustin Haruna yabarengana izi base baguriye oya ni za hoteli buri oya hoteli ubusuragiye gusebya hoteli sitanga ibi ni mateganyirega Nze hoteli tangi basi. Ni bya teganya. Iza Simba ntabwo ugize kubona ba medical. Hoteli rebyo ngo hayo wena kazu. Muntu tarabona kapiteni mwibase ifoto iri kuri chano yacu. Rebyo ngo hayo uye mu 7 ni icyo kintu abantu bica abakinyi bicaramo. Urabona ko ari cya kintu kirekire Kristana aricaye n'amaguru yose ararambije ariko Haruna nakagere. Ubwo rero batuzanirizo ko no kubona kagere ari mu batuzanirizo ku mugane w'Uburayi iyo bari muri barafu ko biba bimeze. Kuko gice cyo nemera ni kimwe mu kinya shobora kuba avuye mu myitozo ashyushye iyo barafu nayo irakenerwa. Cyangwa hari n'amarumu bajyamo hari ibyumba ibyumba biba bikonje cyane aho abantu batubwira ngo amabase niyo wajyamo amasegonda baterekamo amaguru baruhukiramo turayaze hari n'ingunguru zibaho ariko ikibazo kimwe kazungu yibaza anta n'umwihariko zibase zaguzwe na Ferwafa cyangwa zibase na ministeri cyangwa Ferwafa ni za hoteli ni za hoteli oya hoteli Faustin nirwa yisebya rwose mbabarire kuko maze kubona ko Faustin uri inshuti yanjye wisebye no hoteli izibase ni za hoteli
Zibase ni zahari ya mavuba chumbit. Oya wisi sebji na hoteli biji orere. Iyo hoteli nhabu gari yo. None Sibase urabona atari ya indi. Bashira mo. Imyenda yabana. Urabona Ibase atari ya indi. Bavomera mama zuhira munzu. Muri stoki wawe. Sibase ngo zibase ngo zisigaye zigura. None se ako kana afite ku mutwe. Ngo zisigaye zigura ibihumbi bibiri ngo zikora ngo mu marestora. Nyina ako kana afite ku mutwe nakakubajije ko gasobanuri. Navuze ni kazu gasobanuri. Naho karamuhoza mu mutwe se. Yego. Nako nakamuhoza mu mutwe. Oya ariko buraya yarari kuruhuka. Abantu buraya yarari kuruhuka. Baramenye baramenye bitu. Ashaka ko yarari kuruhuka. Abantu bavuze mu kintu. Ako se iyi ni hotel ako zikwinge ari hotel. Uziko ari hotel kazu. Uziko ingere ya hotel yararimo koko. Anta. Ira Foster arimo aravuga. Iyi hotel ni mwibase. Kanzi yobase cyangwa. Kapiteni ni mwibase rwose. Yewe we. Icyo mwibase nini cyane. Ariko nagashya. Izi hari abana batunguranaga bakazijyana secondaire kwiga. Ikigaragara agenda ajyanye kibase kingana gutya. Uravuze umyemerere ngo iki? Ari abantu mbonye abanyanikira ngo ni imyemerere ngo y'abantu bari. Yabafumuze. Nibindi ariko ibisimbyemera. Yuko abapfumu ari bamuhaye amabwiriza ku cyangwa. Oya buraya yarari kuruhuka. Ibi ngi mwaba musebeje rwose. Oya ubwo biragaragara ko nubwo andi tutayabona nabandi base ngewe abantu bambwira ko kantu yambaye mu mutwe kameze nk'akabageni munsi w'ubukwe bakita ngo iki. Nicyo kintu ndimo ndibaza. Ko kamufasha iki? Wakabonye? Kuko neza neza urakabona. Kandi reba ariko umuntu amufoto yaramuhemukiye. Ubundi ifoto nti wayifotora umuntu mu papa abana bangahe batanu ni batari bane. Afite n'umwana mukuru ariko Faustino. Yes yes. Uramenye aka kapitani. Kapitani mwibase. Namubonye rwose. Iyi hoteli ministeri na Ferwafa ni mwebwe mwatanze no mabase naya. Ibi bikoresho ni ibikoresho ni byanje. Ni byande, ni bya hoteli. Ni bya hoteli ariko ni bya ministeri. Kuko n'undi mwanya dushaka kuba turenganya Haruna. Reka tubereke. Kirahi ya Cristiano. Yimere Museveni ayitereke fosi. Ariko rero nanone anta ntabwo wagereranya abakinnyi b'iburayi nabo mu Rwanda. Kose ndi kukubwira iyo ejo bundi bari muri hotel hari inyamata aho baba bari bakagere baza spray ntiyagiye yose na Jire Karangwa hano. Oya ya mabase nyine nayo muri Afrika. Ku rwego rwa Afrika. Bari muri barafu. Namaguru barambuye kazu. Kuri Golden Inyamata. Eh wa wicaye namaguru ari. Ntabwo ari base nkingi. Ibase ndi kubwira ngo nagashya. Kana agashya ibase ikoreshwa rero Haruna n'inzima ashobora kubarengana amazi ababagera hano hejuru maze usiko none se uburavuga Haruna ntarengana ibikoresho bakoresha nibyo ntibari ibi rero kwa mu myitozo izi base zaguzwe na Ferwafa sinamenye oya nesa Ferwafa yagura amabase ngira ngo bagura za baro bakagura ibikoresho bya sportif mutwe bakita incunda se marike incunda imarike imarike kazu incunda se ubwo kamero kinshunda zi Museveni ya Cristiano yayibonye abiburayo uburyo bajya muri barafu ariko rero nanone ku rwego rwa Afrika ushobora kuvuga ati base nanone cyangwa utendeye igikoresho kiri hafi baca umugani ngo ubuze inda yica umugi ubuze inda nyine umugi urawica niba yarabuze ibikoresho bya barafu muzishyira aha yakwicarira mu ibaseda Foste icyoroshye no kuvuga abakinnyi b'amavubi ni 39 ibintu bibaho byihuta umva ariko anta ntabwo ageranya abakinnyi b'iburayi nabo mu Rwanda. Ku rwego rwacu ni base. Ministeri iri ku rwego rwo. Nase niba baramushyiremo amazi akonje. Ministeri na Ferwafa nabo kugura. Akarefreshinga hari icyo bitwaye. Eh. Gose amabase wayatahana he? Wayashyira mu iyi modoka. Niyo nzima Haruna. Bapakikamye ya yose. Ngi base nta kintu ntwaye rwose. Bapakiye fuso ngo tubimenye. Kapiteni kuba yakwanyu uhagije kuyibona. Kapiteni kuba yakwicara mu ibase nta kintu. Museveni yabahaye umwanya uhagije wo kureba ifoto ya Niyo nzima Haruna yicaye mu ibase. Nacyo giye bintwaye. Kapiteni w'ikipe y'igihugu. Ana isi ni juru. Nanye nabaje ngo babaje umubare w'abakinnyi bati ni muguri singana nabo kugira ngo buri muntu ajye yicaramuye ntabwo nayinzi hari ikintu mutazi Foste Haruna hano igihe ashaka kwemera ibi bikaba ariko kugira ngo bice n'icyo kibazo nonese ko ayikuyeho Museveni wari ameze bite abantu bose baraza bashaka kureba wenda se bakaba bayifotora kugira ngo yerekane ko amavubi ibikoresho ari bike cyane ari abantu bazaza ko bakeneye ibikoresho bya Urani birashoboka niwe kapiteni reka mu rwego rw'ubwenge buri hejuru akabisohora kugira ngo ariko se wa mugani kazungu turamutse turi gutegura ikipe ikomeye nka Mali wari kuzabwirwa n'iki bikoresho Ive Bisuma akakubona wicaye mu ibase mu kibugu za mukanga none bizakemuka bite ibaze Cristiano yicaye bizakemuka bite ibaze Cristiano ibaze ariko ibase nta kitwaye none se nibirimo amazi akonje akaba ari Mali oya nakira ya Cristiano turebe comparison ureba abandi ibyo babicemo kugira ngo abantu batandukanye. Nanyuze Cristiano agaruye Haruna nanone. Itwaye amaze. Ibaze bwana Ali Samantha yicaye mu ibase. Hari umuntu umbwiye ngo ibaze umuntu umbwiye ngo yicaye mu ibase. Umuntu arambwiye ngo no na Rayon mu nzove ngo bicara mu mabase.
Cristiano Deba Cristiano ibintu babiceye mu wabonye Cristiano yahageze wabonye ibintu babiceye mu Fosse numva ngo amaguru ya Cristiano arayarambuye amazi aramugera hano hafi mu ijosi urumva ni barafu agufasha kuruhuka umubiri wose umubiri ukongera ariko Rayon rekanze muhe ubwiye ariyo Rayon ntabwo ari amabase Rayon ahubwo ndabona bikoreye arakoze cyane Robin ngabo barabyubakiye neza ubwino bwa Rayon Sport ngaba babugendana mu mfuka babufite Ya Cristiano abantu bayibonye cyane. Wayibonye Cristiano wayibonye cyane ko. Oya rekanze mbereke ya Rayon. Kuko ibintu si nibintu bihenze ariko. Ibyareye. Ntabwo ari ibya kayo. Kuko ibyareye ari bisirimo kurusha iby'ikipe y'igihugu. Sure. Rayon Sport ndumiwe. Ariko ni mu ikipe y'igihugu. Noneze ministeri igeze kubwira ko ari yabitanze. Shobora kuba ari bazungu. Kazungu aribaza ikibazo kimwe aya mabasa ashobora kwagurwa na Ferguson. Yaguzwe nande. Nkuko wenda bagura baro bagura za shazimbre. Numbwire ngo haruna. Bagura makona. Cyaramo gusengwa setse abantu. Oya. Fost ntabwo yafiye kwicaramo ngo asetse abantu naka nkakerega gafite ubukonje kari mu mutwe ni kigaragaza ko CR7 ariko nanone kazo ntabwo twagiranye burayi no mu Rwanda burayi kukubwira ngo nyamata bivuga ibishoboka wandi kukubwira ngo Sport yari ari nyamata yarabifashe byagiceyemo ohereza ibyo mu nzove kwanze muhaye Rayon Sport abantu barebe mu burayi byo wena Rayon Sport bashobora kuba birahenze kandi bya Rayon Sport ngiye kukwereka byo mu nzove byubatswe kera bimaze iminsi kuko ifoto ngiye kuguha abona mu Sport nyine na rwa Rwanda rwa Sport rwatubyaye bagihari Ebacho wibaze shiramo tu nibyo reyo niho bakorera ngo nimpamvu tuba tubivuze first bigibi impamvu tuba tubigarutse yo kazu ni yema ikipe y'igugu hano ikipe y'igugu barimo barakoresha amabase niho umukinyi ashobora kwicara ahana tarambura amaguru ubwo umufashije iki aho niwa mujyanye muri hoteli itafite ibyo bikoresho byose bisabwa kugira ngo umukinyi aruke neza Foste aruna shaka kuba yarakoze nka sungura mujyanja nanye ndabyemera kugira ngo yerekane ikibazo gihari umuntu wayitanze wakora umuntu wayisohoye kwari umuntu wayisohoye kwakundi umwana yayura imbere ya se amwereka kashonje dore umuntu wayisohoye Foste n'ikimenyetso umuntu wayisohoye umuntu wayisohoye yabwiriwe umuntu wayisohoye amakuru hari nuko yashaka kugagaraza uburyo bitameze neza aho bari muri campe ikipe y'igihugu oya ntibyumvikana ikipe y'igihugu ngo ari mu mabasa asanzwe ni ikipe y'igihugu amavubi iri mu mabasa asanzwe izi base neza nizo ku ishuri bakugura ugiye ku ishuri ngo zigura bibiri zigura amafaranga inoti ya bibiri kazo none se ministeri na muhaye Rayon Sport aho bagira muri barafu mu mazi akonje utabonye haruna yagarutseho igikenewe cyo hashobora kuba hari umutangiye kureba none twemere abanje ya Cristiano abantu barimo barashaka kureba ko babarambuye amaguru byo batavugaga Habanje ya Cristiano Ronaldo. Rewe uburyo abakinnyi. None bagaruye ya Niyonzima Haruna. Kuko hari iyo twibashije. Musa Genepo. Arandika kuri Google. Wamubonye abantu bayirebe. Abone kapiteni w'ikipe y'u Rwanda mwibase. None kugira ngo ubyumve kazo. Ishobora gukomera ku isi. Kugira ngo nabyumve. Foste, kugira ngo nabyumve. Sini sinaya mabase sinu mu buryo bwa bumeze gutya nka frigo. Hari ni ndobo. Nako n'ama Harizo bahagarara mu Ari byo bahagarara mu byingunguru birebire cyane. Nabonye muri Simba. Wabyumvise Fosse? Na za Simba ni burayi no muri Israel barabifite. None se iyi yari umukino. Abareyo bari banyivuganye. Abareyo bari banyivuganye. Wayibonye Rayon Sport. Nabo barambura amaguru. Ibyo Rayon Sport nabyo barambura amaguru. Sport wiyibeshyera ntibibaho. Nabyo barambura amaguru. Wayibonye? Abareyo mbasabye imbabazi. Ibyo Rayon Sport. Ibyo Rayon Sport. Babishyize bya Rayon Sport. Reba bakarebu, reba ba master. Iyo bavuye kuri match yanga. Ba man ishimwe Chapel. Kandi bimaze iminsi bya Rayon Sport. Wayibonye ukuntu ari byiza. Wowe kireba ukuntu ari cyiza. Kandi ni nabenshi urabona ko bicaye bose barambije. Ku buryo amaguru nyina konja neza ka Ibya Rayon Sport nibyo biri hubu. Ikipe y'igihugu amavubi ubwo ni ubudasa. Abantu ni muri bitandukaniro rya Rayon n'ikipe y'igihugu. N'ikipe y'igihugu amavubi. Amashyi kuri Rayon Sport. Iyo abakinnyi baze gukora imyitozo bavuye imyitozo amaguru amaguru ku muriro. Mvuganye n'umucuruzi uzicuruza aranyoreje ubutumwa. Rayon yubahwe. Kazu Rayon yubahwe. Rayon Sport yubahwe nyine. Ugeranyije n'amavubi. Rayon Sport yubahwe. Nyamara Haruna yatanze ubutumwa. Ukijyanye na Barafu. Haruna yatanze ubutumwa. Kapiteni n'ubwo ni kapiteni. Kapiteni mwibaze. Reka nitange ibyo bazamvugaho byose. Ariko nerekana ikibazo. Kazu. Buriya na kimwe ubutumwa mpawe n'umuntu ucuruza ambwiye kwibasa ari inoti ya 2500 none se niye yagurwa 10 niye yagurwa 10 none iki ntabwo ibasa ari igisubizo ubwino cyabakini ku kazu ubwino kugorora amaguru ubwino bw'umuntu kazu uri hafi ya madame arakoze gutwunganira ati burya ibi bya score byo mu nzove Rayon Sport ikoreramo iyo barafu bajya muri barafu byubatswe 2018 bibiri na 18 imaze 3 Rayon Sport amavubi aracyakoresha amabase ntubare ko barambije Yo avuye mu myitozo mu nzu. Nubwino no no ariko Rayon yubahwe rero. Ngo abandi bagize ubwo Abantu barebya reba amenye itandukaniro. Twashyize inshuro eshatu.
niba ngombwa ari bugarure na Cristiano twashize iburayi ko bimeze mana nyagasana tuzanye ibya Rayon Sport nabyo nta mahuriro n'ibikipe y'igihugu haruna niyo nzima ashaka kuvuga tereka nitanga ariko nturaje muri hotel wowe urumva we nturaje muri hotel cyangwa ngo uje Brest ibyo ni ibya Rayon Sport musaje muri amaroji ngo ugisange mu 7 buretse kugera saa 6 zuzi Kugera saa sita zuzuye nabashyizeho ibya Rayon Sport kuko bya haruna babibonye cyane nabashyizeho ibya Rayon nyuma ya saa sita twamamaza turasagaye Cristiano ndashaka kubona abantu bavuga ngo Rayon yubahwe nanjye handemeye Museveni bushyizeho ibyo mu nzove kwanza ubwo rero twari turi kuri kapiteni w'ikipe y'igihugu ku ifoto ye yagiye hanze yicaye mu Ibase bamwe bati arimo yanze kuvuga akoresheje foto ni ikintu cyane agaruye Rayon kazu ibi bya Rayon mu nzove birajya saa sita utarabibona nagiye kuko ari igihe kuvuga kazu hari umuntu bari kureba mashine hari igihe bari kure ya telefoni ye kugira ngo rero bati bamwe bata amavubi najya ava mu myitozo ajya mu nzove rero bisi zagiye mu mavubi tohereze mu nzove cyane rwose Rayon Sport yaza kugira ngo n'abakinnyi basherwa mu nzove urabona ko ari benshi icyarimwe babicaye barambije ariko nta gushaka kwicara uyimye amaguru ubonye ukuntu haruna yicaye iyi base kapiteni yicayemo ko haruvuze ngo igura bitatu atanu nishaka igura icumi ariko ese mwambwira igiciro nishaka igura ibihumbi icumi ni base nishaka igura ibihumbi icumi nta urambya icyo twashaka kumvikanisha ni iki haruna yatanze ubutumwa atavuze cyane ku maradiyo ubutumwa yabutaza sungura mbyanja ifoto iravuga foster ariko urabanga urukwa kimwe mu bintu mwemerera haruna urukwavu rufite amaheri haruna aravuga kazu ntajya urukwavu rugira amaheri Foste ntatinya Foste burya haruna ntatinya kukubwira Barangu musungura mbyanja No rukwavu rw'amayeri Rukwavu rw'amayeri Ministeri na Ferwafa atitaye kuva mukiba zamuvugaho Ni mutabare atitaye kuva kubaza muvugaho Abandi reka hagaragariye kapiteni abigitamba Ibi bintu ntekereza ko nitangaza makuru mpuzo amahanga ari bibonye Reka kapiteni ikipe y'igihugu No wote ntanje kiyongozi Haruna handamwemeye Nkanje kapiteni Reka mbigitamba Nerekane ko aragaze ishusho y'ibihari mu myiteguro ko bakunda turatsindwa bakarekaramo turatsindwa ikipe y'igihugu ntakigenda ibi ni ntakigenda noneho reka tugaragaze barafu aho bayishyira kazu iyi barafu umukinyi ayikenera avuye mu myitozo siko bimeze none suvuye mu myitozo amagura ara kumuriro urahina amavi mu ibase twagumishe kabana ishe ya Rayon Sport abantu barebe itandukanye ryo mu nzove na n'ikipe y'igihugu amavubi niba turi haruna ari mu ibase muri barafu kugira ngo ese ubona amaguru ye dore ikindi kintu mutareba haruna ko atarambije amaguru ye aragoroka gute y'umukinnyi ntabwo bishoboka nyine byo tukakubwiye urumva bishoboka se urumva uburyo yicaye mu ibase byamufasha icyo amaguru ye Foster ndo kubona ayo burayi baba barambije cyangwa bahagaze wayibonye Rayon Sport nabanye basimba bari basimba bahagarara urumva amaguru yose ajya barafu yageraho ariko niba uhinnye wicaye ubwo siyo barafira mariki mana nyagasa gende ko mitekereza ariko ikigaragara niyo ashobora kuba aravuze ati ikivugo kivugwe ntacyo bitwaye ariko reka ngaragaze ikiri kubera ko abantu benshi haruwari kureba mashine ubashatse bagaruyeho niyo nzima haruna ariko burya nti ikintu nemera yo kwamamaza murera yakena itagura abakinnyi ntigibura utuntu tw'ubusirimu twayo Murere ihora ari murere ni ama kipe yose ari karekare murere ni inyamugi murere ni ibikoresha reyo ni inyamugi epi yari irabikoresha polisi irabikoresha bizane ntabwo bajya bashyira hanze utwereke polisi ese polisi yari ibikore bajya gushyira amafoto hanze murere yubahwe kandi kwa esi kigali murere ni inyamugi bina cumi n'umunani bibiri ine ni insirimu yabura abakinnyi uko yatangije kugaragaza jazz buri mukinnyi yahabwa jazz Foster ikipe ya mbere ikoze amateka Rayon Sport Day abira bya za Simba Day na za Yanga ikabigirira umunsi wa n'umwihariko wa Rayon Sport